Now, now, reka nizere ko mumeze neza imihanda tuyinjiyemo hagati aho mu kuyinjiramo wowe ukeneye apartment reka nkurangire Kigali Breeze Apartment wabahamagara kuri izo nimero ubundi bakagufasha ni heza cyane manawe ndahagutuye fe natinzire uyu mukobwa wacu wamubonyera buryo umukobwa byibucharari sawa je te jure guru mwana w'Imana niyo muhoba yufata mu bicece imisemburo ntumenye uko yazamute suko nari mwiza habe namba none arakiborogeje Ujya kumva ukumva wari kwacoye Umukobwa mwiza mubwirwa na marungu Deka yagire ayakura kuri nyina Hagata ngo mwebwe ngo bigenda bite ngo kwiterambere ryihuta harabagabo bamwe badukanye umuco wo kureba amashusho y'urukozo soni ibi yarimo bakabikoresha abo bashakanye ku gahato bakabuzwa uburenganzira bwabo mu kwifatira icyemezo muri icyo gikorwa no muri nyaruguru abagabo baragenda hanze bareba amaporono ugasanga bageze mu rugo nebo nibyo bashatse gukora ntashakuza ngo mubanze mu biganire byo gukora imibonano mpuzabitsina ahita bikora ku gahato ngo araza akakubwira ngo iki kubwira nyine ngo aguheneshe urumva ntabwo bamukundi turumva zamuha ndabaje uri kumutari umusirimu kandi ugaragara nk'umusirimu njya kwirisa ku mafuta aravuga ngo ndaza kuzana icyana ngira ngo icyana kimeze neza gisirimu zikumbi gitatu ni kipumba futu Imana yazabahaye agakiza koko gakiza nyoko je te jure keke kagasoma inguge urakabiyo nguge wacaha Tugarutse inyuma gatoya mu gihugu cya Uganda uyu yafashwe ajya mu mahoteli akabeshya abagabo ko ari umukobwa kubera umuhungu dukomeje na ni inkuru nyinshi ziba ziri kuri imihanda ko mu 2022 hagiye inkuru hanze ngo inyende ziri naha ziduteje inzara inzara itoroshye dufite inzara itoroshye kubera inkende none rero izi nkende abaturage bavuga ko zibarembeje uzibona iyo ugeze ku ishyamba rya rebero ziba zirimo ari nyinshi intoya ndetse n'inini ndetse abaturage bakavuga ko umunsi ku wundi ziyongera kurushaho aba baturage bashengurwa no kuba izi nyamaswa zibangiriza imyaka ndetse ngo bikarenga zikabasanga no mu rugo zigasahura n'ibyo kurya ni ikibazo bavuga ko cyarenze ubushobozi bwabo bagasaba ko bakizwa izi nkende zabicishije inzara nanone muri uyu mwaka ngo huye barasabwa kutimenyereza inkende nyuma haze indi nkuru ngo inkende yari yarajujubije abaturage bayishe je te jure guru mwana w'Imana n'amashusho yazengurutse kuri iyi mihanda inkende none iri gusakambura inzu hanyuma tugiye kubona tubona ngo nuko yatawe muri yombi Olivier kumwe Please, ubaha. Tukiri ku nkuru z'ifungo n'ifungo. Moshion, turahirwa Moses, uzwi mu ruganda rwo guhanga imideli. Ukurikiranwe ibyaha birimo gukoresha ibiyobyabwenge. Bwa mbere yagejejwe imbere y'urukiko. Maze arabazwa ati ibyaha ukekwaho urabyemera icyo kimwe uracyemera ibindi ntabwo byemera icyo wemera ni ikihe icyo nemera ni cyo gukoresha cannabis mu bwoko bw'urumogi wadusobanurira uburyo ucyemeramo cannabis iri mu bwoko bubiri hari HTC na CBD ubwo nigaga mu Butaliyani ari nabwo mperukayo mu mezi abiri ashize nakoreshaga itabi rya HTC ariryo ryemewe kugura mu gihugu cy'Ubutaliyani ariho niga nakoresheje THC
mugihe nari mu gihe cyose nabaye mu Butaliyani mu gihe cy'umwaka n'igice ndetse bishyira imyaka ibiri aribwo naherukagayo akaba yenda ibyo bipimo byafashwe byarasanze ari bwo bwoko bw'urumogi kuko rwose byose byitwa urumogi mu gihugu cy'u Rwanda mw'iyo shati basanzemo ariyo ntambara nkeka ko urwo rumogi ariko rwaturutse mu myenda nakusanyije mu gihe nari ndi mu Butaliyani haba yenda no ku kibuga cy'indege nk'uko babivuga birashaka ko baba batarubonye cyane cyane ko ari urwo ruri mu bwoko bwa THC n'ubundi ku cyaha cyo gukoresha cyangwa guhimba inyandiko mpimbano ntabwo nyemera cyane bigendeye ko namaze kwikiriza abangenzaga icyaha pasiporo yanjye y'umwimerere bagasanga nta kintu na kimwe nahinduyeho uru ni urubanza rwaburanishijwe ku rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kuri uyu wa gatatu tariki ya 10 Gicurasi 2013 rwitabirwa n'abarimo umuryango we inshuti n'itangazamakuru n'urubanza rwatangiye saa 2 n'igice rurangira saa 4 n'igice nubwo turahirwa yasabye kurekurwa akaburana ari hanze maze agatanga inzu y'imideri ya Moshion nk'ingwate ndetse se na mushiki we bemera kumwishingira kugira ngo urukiko rumurekure aburana adafunze azasomerwa ku itariki ya 15 ku munsi wo kuwa mbere burangwe nazi mwarushije ribu ubwenge se barabanza bakakureba bakakujyana gake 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 umunsi bakwitumirijeho nibwo utangira kumva ko ibyo wakoraga byari amakosa umugabo mbwa aseka imboye sibyo impamvu rero kuba umuntu kuba umuntu akosheje sibyo wowe ukaza ukabishyuhamo ukabitogotamo ukamera nkaho wagira ngo ewana ni umunyenga uri kumva none bitumari iki n'ukuza uteri sesemi uraza uvuga ubwo ni mukora bimwera DJ Brianne sindi umutinganyisha nako nje ndumutinganye kuki muva ko ndumutinganye izimbwa zirirwa ziruka nkanka zimbura mukoro zirongora buri munsi buri munsi zidafite icyo iza nkayitekera umureti ikarye kuyisaba ngo ndongora kuki muva yuko agenda umutinganye ariko munyita umutinganye mushingiye kuki n'izimbwa nuko bigenda se n'imbwa zikurongora na ariribise ariko ikandongora Imana we umeze nk'igisebe cyo mufunzo kabisa Eregani no ni byinshi biri kuri iyi mihanda nk'amasoro y'abagabo ari kugurwa ku bwinshi ku mafaranga menshi bitwaye iki Ariko se bibi ariko se murabashaka iki ko ari cyo kibazo udusinduka muri iki gitondo dutakaza umwanya wacu kugira ngo tuvuge ibintu bifite substance tujye kuvuga these things cut the crap oya ibi ni bigaragaza ko budukwiriye kurangara kuba followinze none se isa kumva byakomeye uheruka ryari kujyana muri dushe na madamu wawe nta nakogana nawe kubera iki oya nubwo guhumwe na wakogo umwe mana we ajye kundebere ajye kureba umutima kwanje ukuntu kubagura gutimba guza mana we yoga guko nta twakogana kuva mwabana ntago muri ahurira muri dushe Oya ariko asa oya. Rwose mana we ibigawi. Uko ntamubonye ari kuvuka ntakambone. Ntazambona rwose. Akada. Rwose. Azambabarira. Kimasa kiri wakiri kunyirukansi munsi rwose. Ntago majoro nkuremo. Giciye nambaye ubusa se sinaje kwambara carengarenze kigeze kure. Niyo mpamvu rero wambaye imyenda. Cyane. None se ubwo muri mu buriri nk'umugore wawe mwasezeranye mu mategeko akagushaka bigenda bite?
no kwigurungushura. Mhm. Kamusokoza. Nuko byari byifashe kuri mihanda yacu eregani na bibutsa ngamazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus. Reka dukomeze dukora subscribe umunsi, like, share na comment no kumunsi wejo.